Hello, hello, mumeze mute, mumeze mute? Twaje kuri Dick Clever Show. Mumeze mute, mumeze neza? Mukore subscribe kuri Dick Clever Show maze tubabwatiraze. Uyu munsi nabazaniye umutumirwa mwiza cyane bita Yige. Bite Yige? Byiza. Ariko uzi ko wagize ngo uri gukoresha mikoro yanjye kandi ufite iyawe. Ndayifite, nta kibazo, ugenda kuba nta kibazo. Umeze ute? Ya, ndashima. Yesu we, turakwakiriye kuri Dick Clever Show. Ya, ndishimye. None se ni nk'igiki wabwira abakunzi ba Dick Clever Show? Ndabaramukije mu ndamukanyo ya Yesu. Nizere ko bameze neza kandi nizere ko abari mu gisibo bakirangije neza, kandi hari n'abandi Uri umuyisilamu? Wakwitonze. Ndeka gushyuha. Ya, abari mu gisibo nizere ko basoje igisibo neza, n'abandi bongeye iminsi 10 bazakomeze mu gisibo izo minsi 10 ishize. Ikindi nababwira, ndashimira Imana yuko ari ubwa mbere ngeze kuri Dick Clever Show. Dick Clever Show. Ya. Ni ubwa mbere, ariko uzajya ubonekaho kenshi gashoboka. Sometime. Yego. Rimwe na rimwe, ntabwo cyane, ni gakeya. Kandi njyewe mu busanzwe amazina yanjye bwite ni Ige Nyirinkwaya. Yige Nyirinkwaya. Ayo muri showbiz ni ayahe? Ni Ige n'ubundi. Ni Yige. Ni Ige. None se kugira ngo witwe Yige byatewe n'iki? Sobanurira abakunzi ba Dick Clever. Ige ni izina ry'ababyeyi banyise kubera bajya kumbyara hari agapira nari nambaye, ngo nari nambaye niko bansobanuriye. Hariho ikinyoni kinini. Ikinyoni kinini bita Hugo. Yo. Bita Hugo. Noneho babishyize biri mu Cyongereza icyo ngicyo. Barangije noneho babishyize muri français basanga ni Ige. Basanga ni Yige icyo kinyoni. Ubwo mbega uri ikinyoni. Ni ikinyoni kinini. None se mbwira, nk'uwo musatsi ufite uterese hajya no kuwutereka no kuwutereka, uterese imyaka ingahe? Ubu ngiye kuzuza umwaka. Umwaka uwufite. None se Yige, twakubaza, uri umukobwa, uri umusore, uri iki? Se nababwira ngo iki? Nyine tuzi ko arafite imisatsi nk'iyo ingana gutyo ari igitsina gore. Watubwira nawe, uri umukobwa, uri iki, uri umuhungu? Umuhungu. None se kuki utereka umusatsi? Niko nkukunda. None se kuki upfumura? Ya, niko mbikunda. None se ko nkubaze, uvuka he? Navuga ngo se nababwira ngo iki? Njye navukiye i Burundi ubusanzwe. Uri Umurundi? Navukiye i Burundi, ariko nakomariye no mu Rwanda. Wakomariye? Nyine gukomera. Wakomereye. Nakuriye no mu Rwanda. Oh, wari kuvuga wakuriye, ntabwo ari ugukomera. Niko mu Kirundi babivuga. Gukomera. Nakuriye mu Rwanda. Oh, wakuriye mu Rwanda. Erega u Rwanda ni rwiza. None se ababyeyi bawe bombi bariho? Nta n'umwe uriho. Yo, pole sana. None se uri uwa kangahe iwanyu? Navuga ngo ndi umwana, ngo ndi umwana kangahe? Ndi umwana iwacu, twavuze turi abana batanu, babiri barapfuye. Yewe, ubu musigaye muri batatu? Twasigaye turi batatu. Uwapfuye wundi nari mfite impanga. Impanga yanjye yari umukobwa. Wavutse ubu uri impanga? Mwavutse muri impanga? Twavutse turi impanga, turi frère jumeau. Twarasaga. Uko wanza gutya niko n'impanga yasaga. Barasaga. Wumva natwaye rero, navuga ngo navutse nimereye gutya, mfite caractère z'abakobwa. None se mu buzima busanzwe, sinzi uburyo nabivuga, nigeze kukumvaho kuri umutinganyi. Warabiretse, uracyari umutinganyi, byagenze bite? Niko nshaka ubundi uganiriza abakunzi ba Dick Clever Show ubuzima bwawe, uko wabyirutse, ubuzima waciyemo nyuma ababyeyi bawe bakimara kwitaba Imana, uburyo byagenze, aho warerewe, ukuntu byagenze. Nababwira ngo ukuntu navutse mfite hormone za gikobwa, n'imikino nakinaga yose ni Yari iya gikobwa. Kuva muri primaire nakinaga za tayari, nkakina élastique, nkakina umugozi, nkakina imikino yose y'abakobwa. Nagiye nkinisha ibipupe nkiri umwana. Nagiye nkura na caractère z'abakobwa cyane. Wakuranye noneho hari igihe Hormone mbona z'igikobwa. Caractère z'abakobwa cyane, uzi ko byakugiyemo we. Niko nakuze meze na n'ubu, niko nitereye, nkunda caractère féminine kurusha caractère masculine. Uvuze caractère féminine? Yeah, féminine. Féminine ni iki? Ni caractère z'abakobwa. Féminine. Féminine nyine. Ni iz'abakobwa. Z'abakobwa. Ntabwo nigeze nkura bya bavuga ngo abahungu ngo bakinana, ngo bakinisha imipira, ngo bakina ibiki, no ntabwo nigeze mbyikoza, wapi. Ubwo wakinanaga n'ibitente? Nakinaga n'ibipupe, guheka iby'abana, nibyo bintu byanjye. None se nyine nshaka kukubaza, uri umutinganyi nyine njye nkuzi kugira ngo amenye yige namumenye nk'umutinganyi to. Okay, ni umutinganyi ku giti cyanjye, ariko ntabwo ndi umutinganyi kubera popular. Uri umutinganyi ku giti cyawe? Yego. Okay, none se Ntabwo mbyamamaza. Ntabwo byamamaza ko uri umutinganyi? Mm-mm. Okay. Kandi sinanifuza n'abari kuko maze igihe ndi kubona ibintu biri kugenda bizamuka by'abana b'abahungu bavuga ngo mu bintu by'ubutinganyi ngo habamo amafaranga, n'amafaranga abamo. Ikintu none se Njyewe ko nk'abana navutse nimereye. Nk'abana bari kubyiruka, wabifuriza kuba abatinganyi cyangwa Ntabwo nabibifuriza. Bayoboka indi nzira nziza? Babivamo pe, ntabwo bino bintu ari byiza. Natwe nubwo twe twabikuriyemo, ntabwo twavuga ngo ndi kubona abandi bana bari kubijyamo ngo bifurize kujyamo, oya. Ntabwo bifuriza kubijyamo, oya. Ngewe iyo bavuze umutinganyi ntabwo nsobanukirwa ibyo ari byo, nta Ni abahungu baryamana n'abahungu bahuje ibitsina. None se urumva abakobwa twebwe tuba dufite igitsina kobwa nyine, twaryamana n'umusore bigakunda, nkamwe muryamana mu buhe buryo? Twebwe ntibasigaye abalesbienne bo baryamana bate? Ntabwo abalesbienne njye mbazi, ni abakobwa ku mukobwa. Umukobwa ku mukobwa. Nibo balesbienne. Mwebwe umusore ku musore ntabatinganya? Yego. None se uko nigeze numva ngo iyo uri umusore nyine ku musore ni mu kabuno, nibyo? Yego. Sha ntabwo twakifuriza abana b'abasore ko ibyo bintu bibabaho. Ari ahantu ntabwo ari too much, natwe igihe Uvuze too much, iryo jambo too much ukunda kurikoresha. Too much risobanuye iki? Too much ni ukuvuga ngo ni ibintu biri okay cyangwa se biri ukuri. Njye numva too much nyine ari ibintu byarambiranye bya mbega too much mba numva ari ibintu byaciye ibindi. Na too much ni ibintu baba babona ati ni ukuri. Too much. Ni ukuri Byabaye too much. Byabaye Oh. too much. Byahuye. Yeah. Oh, okay, wari uvuze Too much. Ubwo ntabwo byahuye cyangwa byarahuye? Byarahuye. Oh. Gusa natwe ntabwo tuba tubyishimira, usibye ko umuntu ashobora kumara igihe atabikora, ariko yabikoze akabikora abikoze. Yeah. None se mbwira, waretse ubutinganyi cyangwa n'ubu uracyariho? Sha, urebye ni nk'uwo ameze nk'uwabuhagaritse. Warabuhagaritse? Simbikunda. None se ubu washyukwa turi kumwe? Ntabwo nagucyukuye, ariko wowe turogana, twakogana. Muri douche? Muri douche, kandi nkumva nta kibazo. Tukogana gutya? Cyane, tukambara ubusa nk'uko twavutse. Kore kubeshya. Ni ukuri, ndetse mu turangana. I'm seriously. Yes, I'm serious. None se mbwira, ubu ntufite gato? Simbizi. Uzi warira gutyo, none se akantu ushyira mu kibuno koko? Njye ntabwo njye nshyira, baranshyira. Wowe baragushyira? Niba bakubwira agapipi kawe ntigakora. Ntiwamenya. Baragushyira, ntawe ukigushyira, ubwo ntawe ukigushyira, byararangiye. None se yige washatse umugore? Wiki? Sha, wowe ntabwo waba ugafite agapipi kuko ukuntu umeze, azi ko uri kunongora. Gute se? Gute se? None se nkubaze, ni nk'umusore ashobora kugukora ukumva urabishatse? Nta hantu ushobora kunkorana nka Nk'umusore ntuvuze ko bagushyiramo se? Wowe ntabwo bashyiramo, bo bagushyiramo. Ni nka hehe umuntu ashobora kugukora ukumva urabishatse? Kunkora jyewe? I know nawe. Ntuse bagusosekamo gutyo? Rero. Ntabwo ubwo ngewe biba bincanze, ntabwo mba ndi gusobanukirwa vraiment, ntabwo nyine hari ikintu mba nari gusobanukirwa. Uri guseka iki? Ntacyo, hari ikintu nari ngo kidaseka. None se yige ufite imyaka ingahe? Ndacyari mutoya. Imyaka ingahe nyine? Kuba uri mutoya aho biragaragara ko uri mutoya. Mfite 28. 28. None se mu myaka ufite 28, uryamanye n'abagabo bangahe bagenzi bawe? Se nakubwira umubare? Ushaka ko Ese- nkubwira umubare? Nyine none se waryamanaga n'abubatsi ngo Cyane. bo bafite urugo rwabo? Yego. Iki? Uzi ko nunguye we? Ntunguwe n'iki? Akaba afite umugore ukanamutinga? Akaza kuntinga. Akaza kugutinga? Yego. Kandi akanantereta. Ese Njye ntatereta, ntabwo ntereta. Baragutereta? Yego. Ubu ni nk'irihe jambo igitsina gabo ingenzi yawe yakubwira ukumva nyine urateretetse? Se nakubwira ngo iki? Nyine mbwira, ni nk'irihe jambo igitsina gabo mugenzi wawe yakubwira ukumva urateretetse? Gusa kumbwira ngo nakwishimiye, cyangwa se nagukunze. Mwese uba nkubwiye ngo ndagukunda, I love you, wenda nyine nkagutereta. Iryo jambo sindikunda ko rirabeshyeka. Eh? Iryo jambo "I love you" ntabwo ndikunda. Kubera icyo utarikunda? Ni izina ribeshyeka. I love you. Ukunda irihe? Ndagukunda? Ndagukunda gusa nabyo birimo iki gisobanuro, ariko bitewe n'ukuntu uwo muntu Aho kugira ngo akubwire ngo "I love you", "I love you" ni mu rurimi rw'Icyongereza. Yego. Ndagukunda ni Ikinyarwanda. Ikinyarwanda. Afazari yavuga ndagukunda. Sha, nakwishimiye. Nakwishimiye, nakwishimiye. Nashimye ukuntu witereye. Nakwishimiye gusa yige ntajye ngo nduguteye gusa ntitwateretana. Nyine nshaka kure uretse mbanze ngiye hano ino pantaro yanjye iranjabuka. Igiye kujabuka? Injabuka. Sorry. Ubundi nshaka kureba nyine ndi kugukoraho, ndi kukumasa mu buryo wawe. Ese man, umuntu iguzi ko yogoshesha ubwanwa ukagira ngo ni umusista neza neza. Kunkoraho nkahita numva aho ubona nkagira ngo uri kunshima. I'm seriously. Yes, I'm serious. Hano harimo iki? Ni imfunguzo. Nazibonye ubikoraho. None se mbwira, ubu ndi gukoraho gutya nta kantu wakumva? Uri kunyagaza warandi nka se. Ubu niguzi ko ari sérieux man, ndi kukwagaza. None se mbwira nyine, nkanagira gutya cyangwa ufite n'udutako twiza. None se Aho. Ese utagerekeranyije amaguru ukagira gutya, nyine ukayatandukanya, bimeze bite? Hano hari ikintu Njyewe kirimo? nkunda kwicara gutya. Ariko yego, uzi impamvu wabaye umutinganyi? Nta kintu ufite. Ubizi ute? Ndabibonye. None se waba ugifite ukaba witwara gutyo? Kubera? Nyine mba mbona nta kintu ufite ngewe. Ubizi ute? Nyine njye niko mbibona. Uze tubigerageze turebe. Twagerageza. Njyewe tujye muri dushe, tujye kogana, urebe uko nambara, uko nteye. Nese byibura urashyukwa muri wowe ukabona washyutswe? Reka, gushyukwa ni mu mutwe mwana. Nese ubwo wishimira kubona gahora karyamye? Ntuzi ko ariko n'imeri nzabizire. Iki noneho rero yige nakasamutwe mbashije kumirwa yige. None se nanjye ntabwo wankunda? Nagukunda amahirwe ko. Nyine tukagira Tugira iki? Tukagira bataragira. Oh, cyangwa umva c'est soit. Mu bisaswata ariko muri 2024 iyi mihanda wari warayitwitse. Sha, ntabwo ari njyewe watwitse, wasanga ari impanga yanjye yibye ntazi aho yaturutse. Yeah. None se bankubaza urepiya ukagira ute? Sinjya nepiye. None se hano ko hari umukara hano gutya? Ni wanje. Wanje ni iki? Niyatire basigana munsi y'ijisho. Ariko bari muniga bari sérieux iki? Ugashyira hano, ugashyira hano, ugashyira hano. Njye sinasiga hano, ni hano gusa. Kutajya usiga n'iminwa? Ntabwo mbikunda, nkunda iminwa yanjye kuko nkunda ko ari imikara. Yeah. Nese ntiwashyiraho rabero y'umukara? No. Cameraman, nshaka ko bagaragare, ubereka yike ukuntu ameze neza, utuzara, utuntu Sinagusetse ko sinjya nsiga n'inzara. Yego pe, ufite n'inzara nziza. Sinjya Ariko nsiga inzara. Nese ibi bintu, ibi biri hano biba bisobanuye iki ubundi? Iyo ni nk'umukufi wakwambara mu ijosi. Ko wambara mu maguru? Mm. None se ubu nk'aka ngaka ufite aho gafungira? Ntabwo gafunga, ni baba karakweduka. Karakweduka. N'aka karakweduka. Ubwo bagacishije mu maguru? Ya, n'agacishije mu kuguru. Siko bya bintu biri sérieux, njye ntabwo nabishobora. Nawe wakambara, n'abahungu bakambara. Mbese uba wumva muri iyi showbiz, urumva sinzi ukuntu nabifata, niba nabifata, urumva naho ukivugwa, urumva naho nyikubona nyine trending nka mbere? Ntabwo mbikunda, sinkibikunda, namaze kubihaga. Nose uba wumva uzakora iki muri ibi, uzakora iki? Njye nibera Uzabivamo burundu? byanjye. Uko ukora iki se mu buzima busanzwe? Eh? Ukora iki mu buzima busanzwe? Njye nkorera ibikaka byo guteka. Guteka? Yego. Ubu se watekera umuntu ibiryo akabirya umeze gutyo? Kubera Uri kwitwara gutya, uri kugira insara gutya, none se ubwo waseriva? Ntabwo ndateka, bakaza hari abandi baba babishinzwe kuza kugira gute? Kubifata. Kubifata bakabijyana. Ubu se ni nk'igiki? Njye mba nibereye mu gikoni. Ni Ntaho nk'igiki mpura uzi n'abantu. Nawe naguteka. Nanjye waneka? Cyane. Nese Nta kintu azi warabyize? guteka. Warabyize? Ni Imana yanyihereye. Yo guteka? None se nyine mbwira, umaze igihe kingana iki mu bintu byo guteka? Sha, bimaze igihe kinini cyane. Sha, nubwo ubimazemo igihe kinini, ariko ntabwo nyine. Kubera ko njye ntabwo, njye ni ibiraka, urumva aba ari ibiraka, ntabwo ari ibintu Niba ari bihoraho. uko abakunzi ba Dick Clever Show, umuntu ukeneye umuntu umutekera azakubwira. Azambwire pe. Ibirori. Yaba mu birori, yaba mu muri ma fêtes, mu anniversaire. Ma anniversaire, I'm tired. Oh, okay, ni byiza. Harya ukunda gukoresha ijambo "turakwishimiye", ngo "ndakwishimiye" naku rere? Njyewe ndakoze "ndakwishimiye". Oh, "ndakwishimiye". Okay, njye ndakunezerewe. Okay, Imana iguhe umugisha. Kandi n'abakunzi ba Dick Clever Show barakunezerewe, baragukunda. Ni iki wababwira tugana ku musozo? Ikintu nababwira ngo ndabishimiye, kandi abaha baronke, aho bakura Imana ibakubire inshuro 1000, n'abatanga batange neza kandi batinubye, n'abatanga bahereza abandi cyangwa indushi cyangwa abafise ibindi bibazo bindi, Imana ibafashe baronke. Kandi ikindi nabasaba ngo ubanze bakande ukazogera k'umutuku, nibarangiza bakande like, share, commentaire, nibarangiza baturungikire. Niba nitwaba barungitse neza, ndabizi ko ibyo bazobona Imana izobakubira inshuro 1000. Imana izobakubira inshuro 1000. Izabakubira. Izabakubira Izabakubira inshuro inshuro 1000. 1000. Mbega kukazogera k'umutuku ushatse kuvuga ni ugukora subscribe? Ya, ndiyo. Oh, ariko uzi Subscribe. Igiswahili cyane? Eh. Gusa ntabwo uzi akaririmbo ko mu Giswahili? Ah, sinyamenye indirimbo nanjye zanjye zananiye. Mwamvugisha mu Giswahili. Mbwira icyo ushaka ko nkubwira mu Giswahili. Wowe umbaza mu Giswahili. Ushaka ko ndakubaza gute? Nyine Nikuulize aje? Nikuulize aje? Nikuulize aje? Unakuuliza. Utaniuliza? Ah, ah. Wewe ndio nitakuuliza aje. Niambie, tuongee maneno, tuzungumze mimi na wewe. No man, no. Okay, so ibyacu nakagaruka nawe utaha. Tunasema tuzungumze mu Kiswahili, acha tuzungumze mu Kiswahili. Unauzunguza. Ah, utaizungumza aje? Utaizunguza au utaongelea? Utauzunguza. Ah, utaongea. Ntabwo Utaongea. Utanasobanukirwa ikintu uri kubasha kuvuga. Ah, ah. Ah, niambie. Jambo. Jambo. Biko aje? Ndi. Unashindaje? Unashindaje? Hii siku zote unashindaje? No, una shida. Sina shida. Sina shida. Mimi sina shida. Mimi nakuuliza. Ngushaka kuuliza. Ulishindaye? Ulishindaye, ulindaya. Nase ushatse kuvuga iki? Ulishindaje? Wiriwe ute? Oh, ulishindaje. Oh, umva ubutaha tuzaza unyigishe Igiswahili hano. None se, yige. Sasa acha tumalize. Alafu tutaongea zingine siku. Na ingine maneno tunabakia hapa. Zinabaki hapa kwa kiti. Tutaongeza siku nyingine. Mimi na wewe. Tutazungumza nyingine siku. Acha tuseme maneno makidogo. Zingine tutazitia nyingine siku. Yige. Nakupendaga. Nakupendaga. Okay, so tuganye ku musozo turasa. Okay, babwira nsoreza mu Kiswahili. Tunashukuru jinsi mlitufuata kwa hii channel na jinsi tuliongea maneno ya kawaida. Kama mnaikala mnatusikiliza, so nawaomba mupige wanenda ni kaka rouge ile kengele ya rouge, mufe like, comment, alafu mtuambie maneno commentaire muziti yako. Tunawashukuru jinsi mmetufuata kwa hii channel ya channel Diclever Show. Diclever Show. Nawashukuru. Ciao ciao. Ciao ciao.